nabikora gutyo byanaba ngombwa rwose ingabo zanjye ndi makenga amayinite yanjye yo muri M23 hamwe namwe kuko afite abasirikare benshi nkaboshya rwose bakadizatinyira mu ntuza muri twirwaneho nkaboshya giye nkakoma aho kugira ngo bagaruke Katogota bose bagatemba bajya muri Minembwe kugira ngo Minembwe itazagira ikibazo babone imirongo yabo rwose ijya mu Minembwe ntivuye muri Uvira se murenge Minembwe si muri Fizi na Mwenga haraho bigeze basaba kuva babanze ako subundi bona abana ariko nabanye benshi bavuga bati nubwo benshi bavuga ko ibingibi ngaro gutsindwa kwa 23 ati binashoboka ko itazi ukuntu bagiye bayinaniye bagize gute urumva yego ariko leta igira gutya ikigira ngo ni General Guido Shimarayi ngo na kiniki ngwironove ubwo ni leta ikiri muri warikare mu nyungu zayo ikajevuga ntabwo duhari yashaka ko itadona turahari yese ubundi ayo mayire M23 yakinyeshyamba ayinaniza iki ikingenzi nuko mbazi ko tutangana urumva nta wangundi ariko se ubundi mugomba no kurega gatuza mwese nta badeployinga bari abageneroda kavuga nshajya muri rubero ugira inyeshyamba yaho sibyo nawe ugenda muri warikare ugira inyeshyamba ugidoka ishimara yakurusha iki si wanyu mwese mama se mama se mungu uzi twakora ukuntu se rwa burumamo nukugenda nka biri abahanze bajya bakora nka plank bajya bakora kuko urukundo ruma muri plank y'icyo abantu bumvikanyeho noneho je ngakora David Marshall TV ikarwanya Gasaro TV kandi tugira ngo tubone views dutwike urujya n'uruma abantu babakundana kuko iyo bamaze kuva muri ibyo baramamana nyine bakajya gusangirira hamwe ati mwana ati ndabona byazamutse none gena ntago turabikora ubwo ducanke tukabona ni ngombwa uzambwire nkajya ngutwika nawe ntwika ntaye nka rero byaba bikaze muri iyi si yanyu ntabibamo muri iyi si ntabibamo muri politike barabikora no ko batabitubwira abantu bari inshuti kanwe batongana kubaza ikintu bapfa kikakwebera ntacyo bapfa niko babimeze abantu bariyunga bakavuga ati none si umuriro tuzimye uyu munsi cyangwa dukomeza ariko nyine mukajya mugira utuntu mudashyiramo urumva bakawukomeza nkabirebye bamagashi na papa ujye ubona burya babashobora guhura nyuma bakavuga ati none usibe kujya untuka unsebye urumva ariko ntunkure mu ijwi undi nawe kandi bakazamura ntuze zabo zigakora bagasiba gusa gukora ibintu bitari byiza tukomeze urumva noneho bagacana ku maso bakamenya kubwiza Amerika ukuri abandi bati none se mugiye kwigira ibyigenge kuri Amerika ati ko byahita biba finitermine ntago bya finitermine nabwo se M23 ishaka ko biba finitermine leta Amerika ishaka ko biba finitermine kishaka ko ntambara ikomeze akajagari kagakomeza ikabona ibyo yibira muri Kongo bagishagaraye nese ntago ujye ubona ko bajya batera imbere nk'ubu reka nkubwiza ukuri hari hagiye kuza force netre muri Uvira M23 nta wari wayishinja ko iri yica abantu ubu se Amerika byari bitwaye iki Amerika ku ngoma ya Biden bakomeza gukokeza intambara kuko barashaka intambara nyine urumva yego so ahubwo icyo nabwira M23 sukujya gusegereza leta yantuze leta ya Amerika by the way M23 ifite amahirwe muri ibintu byose amahirwe ifite yego nuko babanje kuyirera nka wa mwana wanzwe abanyamerika no kubamera nibihindukiza bazahindukira bava kuri Tshisekedi urumva baza kuri M23 at least icyo gihe nakireba aho kugira ngo jewe nteteshe mbere kuri bino bihugu bikomeye nyuma tuzashwane wabanza ukacunga mu jisho rya Tshisekedi wamara kumukamura no kumumuramo intuze maranga mutima y'abantu hoya kandi nawe uri kubyemera ndavuga ku ruhande rwa Saidi ya mama 23 ko nayo yacanze ikarita ikabona ko itabaho gutyo Amerika nakiyiha ikemera nayo kubahara amabuye yayiha bene abo bantu bavuga ibyo bafite ubukuri kwabo kandi nawe ari kuvuga ko Amerika itabaho gutyo gusa nayo ari iki kandi bita ngo barunyunyuzi icyo nanze nuko ibyo bintu biba ntuze biba key player urumva ngo biba ibyo biza gukina umukino w'urugamba ruri muri SANDRC kuko M23 mu by'Rwanda ntago uri mu rugamba rwa economy mu gihe leta Kinshasa ari byishyize imbere Amerika ntirya ruswa ahubwo iragendera ku kibazo mufite ibaka amasoko ariko yo nikikeneye urumva none bakeneye iki nawe si icyo uvuga icyo bakeneye niki nta mabuye rero kugira ngo M23 ujye kudiringa amabuye yazamura diplomasi si governor wajya kureba ukabona nk'abagavanazi bashyiraho si n'umuntu niba wigeze ukora mu muryango mpuzamahanga kuko muri muryango mpuzamahanga muri cadre diplomatique kuko bano bantu mu ONG iyo baje gukorera no mu bihugu ubona ko nabo bafata titre ya ambassadeur nabo batanga credential itaze nk'abandi ambassadeur wice umuntu yakoze muri FAO urumva n'urugero ntanze akora mu rukiko wenda ICC
umuntu wenda yigishije i Paris cyangwa yigisha muri Sciences Po i Paris cyangwa yigisha muri Massachusetts University cyangwa se n'ahandi muri Harvard barabafite. Noneho abantu muri FCM 23 ntibacunga muri izo nyungu, urumva, z'umuntu uzaza akabasha no kuba simbyita corruption, umuntu umenyereye imvugo no kumenya ukuntu aba bantu badiringa yakina diru bwo tamasimbi. By the way, umuntu ushobora kuba nabaye no muri guverinoma runaka akaba atabuze batatu bajya muri cabinet ya Kinshasa bigeze kwicarana mu ntebe muri Bingaro bagasangira, bazajya banamubwira utubanga niba bari buhitane, kuko iyo friendship irahari. Ngo bakubare bagira meya, bare bagira governor, kuko nyine afite kuntu yacanga ikarita, iyo background arayifite. So ariko barakuzira bashyireho umuntu, urumva, ubona adafite iyo background. So ni ikibazo, basa nkaho badasoma isomo ngo barebe ukuntu Kongo Kinshasa as a whole ifite ikibazo cyo kuba ifite perezida udafite iyo background. Urumva, ejo bundi yarabyivugiye, urabona nyine naribeshye nk'umuntu nabanze nyanya nk'umusiviliani n'ikindi biguye arimo yivuga imbere y'abaturage, murazi nyine background ye murayi, sizi bya gisirikare, sizi by'ikindi, ukwiye kuzuvuga gutyo. Ubwo buryo bw'uwo muntu bw'abantu kuntu baba bubatse baba bazagenda basangiye kofi, kandi muri gusangira kofi hari ibyo bazabwirana. Ese aba bayobozi mu 20 ifite uyu munsi bari kuri iyo level, cyangwa nukureba ngo kanaka yabikora neza hano mu family, kanaka yabikora neza tubaranye imyaka 5 mu ishyamba, kanaka no muntu wanjye, kanaka no muntu wawe. Izi ntambara nizo kurwanga n'abantu bitwa ngo nabantu b'umuntu. Inzozi zawe zo gutunga moto nziza igezweho kandi yizewe zibaye impamo hamwe na Spiro. Sendege ya Emile arazigufitiye ku giciro cyiza kidahenze, utayafite yose yuzuye ukaba wakwishyura mu byiciro. Spiro M1, M2, M3 zisange mu Giporoso ku Cyamitsingi ahateganye na Hilltop Hotel. Hari icyapa kinini cyanditseho Sendege ya Emile. Ukimara kugura yawe uhita uyitahana ako kanya. Ibyo kuyiba byo bazabyibagirwe kuko tuyitrakinga twifashishije GPS yayo ikagaruka. Hamagara Sendege ya Emile kuri 0788 307 maze Spiro yawe uyibikeho. Gisho ibintu byo gushukana nabyo ntago ari byiza. Nabikora gutyo byanaba ngombwa rwose, ingabo zanjye ndi makenga, amayinite yanjye yo muri M23 amwe namwe, kuko afite abasirikare benshi, nkaboshya rwose bakadizatinyira mu ntuza muri twirwaneho, nkaboshya giye nkakoma aho kugira ngo bagaruke Katogota bose bagatemba bajya muri Minembwe, kugira ngo Minembwe itazagira ikibazo. Ndabikubwira seriously, wizidro M23 niyizangije Katogota, urumva, twirwaneho izagira ikibazo, sibyo? Niba wizidro inge bajya mu Minembwe, babone imirongo yabo rwose ijya mu Minembwe, ntivuye muri Uvira se, Murenge Minembwe si muri Fizi na Mwenga, haraho bigeze basaba kuva babanze akasubundi bona abana ariko nabonye benshi bavuga bati, nubwo benshi bavuga ko ibingibi ngaro gutsindwa kwa 23, ati binashoboka ko bishobora kuba byiza bakagira iki, bakaba bagira bajya Minembwe. Yego nkuko ngo ubona ko ari ugutsindwa, ntagende ajye mu marira yo mu 23 atsinzwe, kuko ntabwo ugita intsinzi biragoye. Ariko nubutareba hafu urabibona miyo nsinzi nagiye mvuga haruguru. Nubutareba kure. Oya ashobora ko areba kure ariko areba ibiro ntazo uko bimeze. Fentura yatsinzwe nandese. Hakuze kubonza abantu bagira bakomanda muri hamarisha ingabo zikabashirana. Funga umutwe complete, ufunza umutwe se kubera iki? Ntabwo wafunga umutwe ni kakana nyine muri commentaire bajya badukubitisha ngase mugira ngo ntibitekereza nyine nese siyo birimo kurya cyane nka wa murwaye navuze, niyo birimo kurya cyane ariko izi n'inyungu ikuramo. Birababaje nyine ariko izi nyungu ikuramo, kandi izi n'ukuntu izongera kagira gute. Hanyuma rero nakubwiye ibya Minembwe, ubundi rero bitagarukiraho ntibigarukiraho ngaho kandi kwa Sematama. Ubundi none nkabwira abakomandazi bane nkavuga mugende mufate Uvira maze turebe none igihuru kibyara gihunyira, none ukazabona zira position mu 23 ifite zifitwe natwe Rwanda, ariko bamaze gushwana. Baramaze gushwana ntabwo bishoboka cyane. Icyo gihe baramaze bimwe uvuga ku byo kwishwanisha cyane. Okay. Nabikora gutyo baje babikora se byabatwara iki? Nabikora gutyo. Nabikora gutyo rwose, ariko ibintu nakora ni ibintu bibi cyane.
ndetse muri Ventura ukomeye kwizana igitutu nayigira decentralize abwira Baudouin ngo yafata ingabo zawe uzite Marshal Force nawe fata izawe uzite gutya bira bizarendo byo kuko bikora kuriya bibuza kurwana tukigira nk'ibizarendo natwe tukabazambye Ventura gasigara nk'abantu batandatu nka babiri gusa n'abasekere nka batandatu gusa bacunze Goma ikajya ivuga ko abantu itazi ukuntu bagiye bayinaniye bagize gute urumva yego ariko leta igira gutya ikigira ngo ni General Guido Shimarayi ngo na iki ngiro nove ubwo ni leta ikiri muri Warikare mu nyungu zayo ikajya ivuga ntabwo duhari yashaka ko itadona turahari yese ubundi ayo mayire mu Ventura ya kinyeshyamba ayinaniza iki ikingenzi nuko mbazi ko tutangana urumva nta wangundi ariko se ubundi mugomba no kurega gatuza mwese nta badeployinga bari abageneroda kavuga njya muri rubero ugira inyeshyamba yaho sibyo nawe ugenda muri Warikare ugira inyeshyamba ugidoka ishimara yakurusha iki si wanyu mwese hanyuma se kamama we bya Mungu so yafashe ingabo bakavuga ari ingabo ze nikuye kuri Makenga ko batavuga rumwe kandi ntibabuze gukorana ariko bazakomeza kugira status imeze nk'iya government forces buri kimwe cyose ibintu ngibyo niko bazabarangiza kuriya ndakubwiza ukuri abagabo bagiye ibwami guhakwa ibwami no gushaka ibyo bazahakura abantu ngo babona bakorana courage abandi bagaragu n'abandi bagiye gushaka uko babahe ibwami urumva mushobora kuba muri team hakazamuka abantu nka babiri bona muri company kabisa bakabona n'ibihembo ngo n'abantu beza uzi ikintu abagabo bumvikanye yego abagabo barumvikanye baturuze n'ibindi reka dushwane ujye umpiga nanjye guhigisha uruhindo kandi ntukabarenza iminsi utarajya kundega kuri databuja yego bityo nuhava uzajya umenya perception afite kuri jewe wowe rero numara kuza wavuye wumvise ari nk'akantu ko kumbwira kugira ngo tutazahura bakabona ko tubemo tubyikoresha ujye ugira gutya niyo sinye aho niho hakomoka urukundo rw'urumamo n'abantu bishwanishije urumva mu gitabo cy'insigamigani kandi bafite target yabo kugira ngo umubano wabo urusheho gukomera gusa njye n'abantu barabihinduye ngo urukundo rw'urumamo ngo n'urukundo rubi urukundo rw'urumamo rw'abanyabwenge ariko bw'incakura ariko hagati yazo ziziranye icyo zirimo kugenderaho nta uhiga undi nk'urwanjye nabi nta twebwe nta rumamo rurimo rumamo se rumamo se ubu uzi ukuntu se rwaba urumamo ni ukugenda nka biriya abahanzi bajya bakora nka plank bajya bakora kuko urukundo rurimo muri plank y'icyo abantu bumvikanyeho noneho ngiye ngakora David Marshal TV ikarwanya Gasaro TV kandi tugira ngo tubone views dutwike urujya n'urumama abantu babakundana kuko iyo bamaze kuva muri ibyo baramamana nyine bakajya gusangirira hamwe ati mwana ati ndabona byazamutse none gena ntabwo turabikora ubwo rero ducanke rero tukabona ni ngombwa uzambwire nkajya ngutwika nawe ntwika nta inka rero byaba bikaze muri iyi si yanyu nta bibamo muri iyi si nta bibamo muri politike barabikora nuko batabitubwira abantu bari inshuti ukanoga batongana kubaza ikintu bapfa kikakwebera ntacyo bapfa niko babimeze abantu bariyunga bakavuga ati none si umuriro tuzimye uyu munsi cyangwa dukomeza ariko nyine mukajya mugira utuntu mudashyiramo urumva bakawukomeza nka biriya bya bamagashi na papa ujya ubona burya bashobora guhura nyuma bakavuga ati none usibe kujya untuka unsebye urumva ariko ntunkure mu ijwi undi nawe kandi bakazamura ntuze zabo zigakora bagasiba gusa gukora ibintu bitari byiza tukomeze urumva noneho ye nabikora kambe nkama ngo umuntu yewe mbonye umuntu ushoboye ari umuntu muzima mwaganira kuzina ingingo mugasiba gushyiramo ibintu biri public issues gusa akajya kuvuga ngo kanaka ngo yambaye inkweto ihengamye ngo ndagira gute ngo murebe ibyo se koko bitwaye iki nana yambara no kugira ngo umuntu abone ko yahengamye koko byanyabyo ariko mukagira inkuru gusa Afrika yacu ntago imenyere ibintu nk'ibyo ngibyo hari amaprank ubona komeretsa hari amaprank ubona ariko by the way abantu bashwana kenshi no barangira babaye inshuti yego abantu bashwana barangira babaye inshuti sometimes nabyo biba bishoboka na example nari ntanze ntoya hanyuma rero induru za Amerika rero nta Amerika nta nduru ivuze ndeho hinduru kisaba abantu kubahiriza ibyo basinyanye Amerika yavugije inindi yavugizeho induru wenda n'induru ariko nta nduru bya hato na hato aho nabonye bamwe bati Amerika ati ni bya bindi na Marshal ajya avuga ati ko Amerika nta bushuti ntacyo ahubwo bisaba gucana ku maso ati wa mugani byakanakwiye yuko rimwe na rimwe bicara bagacana ku maso bakamenya kubwiza Amerika ukuri abandi bati none se mugiye kwigira ibyigenge kuri Amerika ati ko byahita biba finite rimwe
ntabwo bya feniterimi nabwo se M23 ishaka ko bya feniterimi leta Amerika ishaka ko bya feniterimi ko ishaka ko ino ntambara ikomeze akajagari kagakomeza ikabona ibyo yibira muri Kongo bagishagaraye nese ntabwo ujye ubona ko bajya batera imbere nk'ubu reka nkubwize ukuri hari hagiye kuza force netre muri Uvira M23 nta wari wayishinja ko iri yica abantu ubu se Amerika byari bitwaye iki nibyo nkubwira mu kanya leta Amerika wasanga inabona zino nyishyamba zirwana ku buryo butari muvuduko ukwiye ikakomeza kuzitera umujinya kugira ngo zizarwane bya nyabyo kugira ngo intambara ikomeze nabonye ko aravuga batari ko se mwacanze ikarita namwe abo bavugaga ku ruhande rwa Makenga ati namwe ni mucange ikarita Amerika muganire muyemerera amabuye ati kuko igihe namwe mudacanga ikarita mutanga amabuye ati Amerika nikishaka ubundi se ifite ajya he babanze bamenya ajya mu Bushinwa se ubundi ntayibona oya Amerika ishaka ibintu bikomeze kujagara abandi nabati Amerika yateye Iran baraye bagize ibiganiro sibyo Amerika ashyigikira intambara ya Ukraine na Russia arayisohoye urwandiko ruteguza rwarimo isubirwamo ry'amasezerano ya Minsk umurwa mukuru wa Belarus urumva yibutsaga stati ya Donbass kugira ngo bongere kurwana icyo gihe Russia yasabaga cyerekeze n'ipute zagombaga kujyamo kugira ngo intambara ye kuba Amerika ku ngoma ya Biden bakomeza gukokeza intambara kuko barashaka intambara nyine urumva yego so ahubwo icyo nabwira mu 23 si kujya gusegereza leta yantuze leta ya Amerika by the way mu 23 ifite amahirwe muri ibi bintu byose uzamahirwe ifite yego nuko babanje kuyirera nk'aba mwana wanzwe abanyamerika niko bamera nibihindukiza bazahindukira bava kuri Tshisekedi urumva baza kuri mu 23 at least icyo gihe nakireba aho kugira ngo jewe nteteshe mbere kuri bino bihugu bikomeye nyuma tuzashwane wabanza ukacunga mu jisho rya Tshisekedi wamara kumukamura ni kumumara intuze isa nk'igisheke ugacira ugasigara mudiringa ariko kugeza kuri sagara mu 23 ifite ibintu yashyira ku meza bingana n'ibya Tshisekedi ni leta afite ambassade bashaka kudiringa dossier akayishyira mu mukono kugira ngo mu 23 kugira ngo Amerika ize gusinya umukono n'izinyeshyamba Amerika ibishaka yabinyuza muri idiru u Rwanda rurimo amabuye yo muri standard asakabya nyura mu Rwanda urumva ibishaka yabinyuza Kampala ibishaka muri Sidikivu yanyuza Bujumbura kuko ari amareta urumva akageza asirinze ariko ariho ibirango by'amaguverinoma ntabwo umunyamerika ajya gucuza n'inyeshyamba ntabwo amategeko ya Amerika byemera nabonye bana urumva bavuga ko bayemerewe byo barayafite nako se n'icyo bemerewe gucanga ikarita nabo ngo akajya ari utuntu duto bagenda babadondadonda ibyo ni amarangamutima y'abantu hoya kandi nawe uri kubyemera ndavuga ku ruhande rwa Saidi ya mama 23 ko nayo yacanze ikarita ikabona ko itabaho gutyo Amerika ntakiyiha ikemera nayo kubahara amabuye yayiha bene abo bantu bavuga ibyo bafite ubukuri kwabo kandi nawe ari kuvuga ko Amerika itabaho gutyo gusa nayo ari iki kandi bitango barunyunyuzi je icyo nanze nuko ibyo bintu biba ntuze biba key player urumva ngo bari byo biza gukina umukino w'urugamba ruri muri Sandiaras kuko mu 23 mu by'Rwanda ntagira mu rugamba rwa economy mu gihe Kinshasa ari byishyize imbere Amerika ntirya ruswa ahubwo iragendera ku kibazo mufite ibaka amasoko ariko yo nikikeneye urumva none bakeneye iki nawe si cyo uvuga icyo bakeneye ni iki nta mabuye rero kugira ngo mu 23 ujye kudiringa amabuye yazamura diplomasi kuko diplomasi izadiringa nayo mabuye ariko diplomasi yayo iracyari hasi urumva bafite systeme yo kubaka iri presque mosaïque uburyo bwo kubutegetsi bwabo urumva ariko nakubwiye ko piramide yabo ni kuri nyine meziracuritse cyangwa ihagaze uko ihagaze babanje guhera kuri kadaship hasi sinzi babona ko bene bakeneye abakada benshi sibyo aho kugira ngo bahere ku bihangange muri diplomasi ibihanganye muri diplomasi ni ugucyura nkunda ibitanganye muri diplomasi ni ukubona barucogoza bari hariya kuko babaye n'abantu bakomeye ibihanganye muri diplomasi n'abandi ba Desire Kamanzi bari basinyanye na leta ntituzantu basige baherereye ibyo nakubwira ngo nka Desire Kamanzi wasinye na Kabila mutanze ngoma zo no se pas sizana herereye muri iyi minsi urumva ibihanganje no kugarura baruniga kuko yaranatashye urumva abo bantu bari n'abandi mutsigaye mbabona haruriya Musagara we nawe mbona aragiye ari Musagara njya mubona ariko sinzi niba umuvandimwe iri mutera we yaratashye urumva nabo ni babiri n'abanyamategeko n'abantu bagize gute ariko ujya kureba ukabona aba bantu urumva byo kuri gose abantu bakagira ngo ni nko kubiba imbuto mu bantu idasobanutse baje batwihanganira ubona aba bantu wagatekereje ko Sandrine buretse kuderanje yego ujya ubona aba bantu ukatekereza ko byukuri ntagiye kukubeshya umudiplomate mukuru mu gihugu si president yego umudiplomate mukuru mu ntara si governor
wajya kureba ukabona nk'abagavanazi bashyiraho si n'umuntu niba wigeze ukora mu muryango mpuzamahanga, kuko muri uwo muryango mpuzamahanga muri cadre diplomatique, kuko bano bantu ma ONG iyo baje gukorera no mu bihugu ubona ko nabo bafata titre ya ambassadeur, nabo batanga credential itaze nk'abandi ba ambassadeur. Which means umuntu yakoze muri FAO, urumva ni urugero ntanze, akora mu rukiko wenda ICC, umuntu wenda yigishije i Paris cyangwa yigisha muri Sciences Po i Paris cyangwa yigisha muri Massachusetts University cyangwa se n'ahandi muri Harvard, barabafite. Noneho abantu muri FCM 21 ntibacunga muri izo nyungu, urumva z'umuntu uzaza akabasha no kuba simbyita kora bushoni, umuntu umenyereye imvugo no kumenya ukuntu aba bantu badiringa yakina diru rwota amasimbi. By the way, umuntu ushobora kuba nabaye no muri guverinoma runaka akaba atabuze batatu bajya muri cabinet ya Kinshasa bigeze kwicarana mu ntebe muri Bingaro bagasangira, bazajya banamubwira utubanga niba bari buhitane, kuko iyo friendship irahari. Ngo bakugira meya, bagira governor, kuko nyine afite kuntu yacanga ikarita, iyo background arayifite. So ariko barakuzira bashyireho umuntu, urumva ubona adafite iyo background. So ni ikibazo, basa nkaho badasoma isomo ngo barebe ukuntu Kongo Kinshasa as a whole ifite ikibazo cyo kuba ifite perezida udafite iyo background. Urumva ejo bundi yarabyivugiye ati urabona nyine naribeshye nk'umuntu nabanze nganya nk'umusiviliani n'ikiriki umva ibiguye arimo yivuga imbere y'abaturage, murazi nyine background ye murayi, sinzi bya gisirikare, sinzi by'iki ukwiye kuzuvuga gutyo, ahubwo ukwiye kuza utavuga ibyo ngibyo. So no kuvuga iki, hari mode operatoire abakongomani bajya bagira ukagira ngo umuntu wese bamuremo ko babyumva nta buryo yaremwemo. Nituvuga ibi ngibi hari umuntu urimo kuvuzana byo kuvuga ngo mu mashari harimo gushesereza abagavana no kugira gute ibintu nk'ibyo ngibyo, ariko turaziranye twese nkuko banze nanjye umuntu ababazi, usiba kumenya byinshi ariko iby'ingenzi umuntu ababizi. Bivuze ngo iki rero, bivuze ngo ni nko kwaro kwita umurinzi muri company ikoresha imbunda kandi ukajya gukoresha umuntu utakora training kandi iyo company ikoresha imbunda. None se uzi imbunda n'utayizi bazakora uburinzi mu buryo bumeze kimwe? Mfite experience undi nta experience afite. Experience muri politiki irakenerwa. Kubera iki? Kubera ko mu ba diplomate basura imigi yabo, sibyo? Ubwo buryo bw'uwo muntu bw'abantu kuntu baba bubatse baba bazagenda basangiye kofi, kandi muri gusangira kofi hari ibyo bazabwirana. Ese abayobozi mu 20 ifite uyu munsi bari kuri iyo level, cyangwa nukureba ngo kanaka yabikora neza no mu familie, kanaka yabikora neza tubaranye imyaka 5 mu ishyamba, kanaka no muntu wanje, kanaka no muntu wawe. Izi ntambara zo kurwanga n'abantu bitwa ngo nabantu b'umuntu, kizi ntambara zo kurwanga n'abantu umuntu w'abantu byo bita public figure. Ntabwo urugamba bafite ariko kubakiraho amazina, urumva ni urugamba rwo kurwanwa n'umuntu umenyereye urugamba wubatse izina, hanyuma mukagenda mwubaka abandi gahoro gahoro. None se urambwira ngo tuvuge nyine ni naho bagwa muri diplomasi. Ndakubwiza ukuri Sandri, iyo wize muri kaminuza runaka mu myaka 15 maze uhavuye ubu gifite ya modoka ikundwa na benshi tuyibazaniye Kia Sorento 2022 hybrid ifite ikoranabuhanga ridasanzwe. Ese wari uzi ko ushobora kuyikura muri parking ukoresheje urufunguzo rwayo ikagusanga aho uhagaze uri muri ambutiyaje ntibikugora kuko ishobora kwitwara ubwayo. By'akarusho kandi gushyiramo vitesse ntibigusaba imbaraga no gukaraga kakabuto mu buryo bworoshye nk'uko ubibona. Ugiye kubisikana n'indi modoka ikurebera imbere niba nta nkomyi. Si ibyo gusa, kuri babandi bagorwa na parking igufitiye kamera buri ruhande ikwereka uko ugomba guparika mu buryo bwizewe. Hitamo Kia Sorento 2022 we n'umuryango wawe muzagenda mutuje kuko ifite ubushobozi bwo gutwara abantu 8. Muri Gugaga Cars tubafitiye n'izindi modoka zitandukanye aho ushobora kuza ugahitamo iyawe ku giciro gito cyane. Ku bindi bisobanuro wanyura kuri nimero 0788 32 cyangwa ukatwandikira kuri gugagacars@gmail.com. Hitamo Gugaga Cars, ntago zicuza.